Bare ukambwira simuze akazi wowe uri kumwoza nawe ubwamubwire. Kubona uzabona akazi ryari cyangwa uri kubona tuzarya gute? Nakwimbara ununera agahinda akazi usoba n'ukuntu nkabuze aho mu bwambo utagiye waje ruguru umbwira ubugambo bwinshi, umbwira ubugambo bwinshi. Nakwiye ati mbabara nongere kuntera n'agahinda. Nari nkurangiye akazi ka gereza uri n'umusivili, noneho ubundi kazavuga ngo abantu bari kuvuga utugambo twinshi. Ubu ngubu nyine umusivili. Ubugambo kakimugira mwose ngiye bambajije ikibazo ndabasubiza neza. Ibibazo bari kumbaza ko bambajije ibibazo byinshi ndabasubiza. Ikibazo cya nyuma bambajije si cyo gitumye ntsindwa muri se, si cyo nari kubasubiza. Ubu uri kubona washobora kurinda imfungwa, ngo imfungwa zizaza zivuga ngo uzaza uzishobora? Uri kubona wabasha kurinda imfungwa ukuntu uba umeze? Ariko nakubwira none se ubu ni ibintu navuze bambwiye ngo imfungwa ntizayisakuza, ngewe nize umuntu usakuza bamusohora. Wowe ibyo bintu wambwiraga urumva nagukora iki rero? Siko mbona uri kunsiga ubwo nangiye akazi. Uba nkubwire chérie, reka nkubwire, banza ariko unyumve ase ndakumva. Umva, reka nkubwire rero chérie. Amatwi yanjye aba mu kuboko, amatwi yanjye, ndekura. Ngaho nyine. Ndekura. Umva nyine. Ndavuze ngo Umva nyine chérie. Ndekura nyine, mbwira wandekuye. Umva nyine nkubwire, umva nyine wibwire, umva nkubwire. Urambwira iki? Urumva ushaka Urabizi neza. Ibiki se, ibiki? Nta kintu Wakoze na iki? kimwe ntakoze. Wakoze iki? Akazi nkora buri munsi, ubona unase ubona njye ndipunda ku buryo nakoze iby'imbaraga zanjye zampaye, uragira ngo nkore ibyo ntafite se? Eh? Urumva warageze nyine kuri maximum, warakoze. Eh? Urumva uri high, high, high rwose. None se icyo Urumva ntakoze nta ni iki? high. Ahubwo? Ahubwo se ni iki wakoze? Buri joro nkora, buri manywa, buri joro nkora, buri manywa, igihe cyose nkora chérie. Ubu ni iki ntakoze ko? Ye Mana nyagasani, urimo urantera umutwe, urimo urantera stress. Ukora si wowe iki? mutwe, chérie. Ukora iki wowe? Nta kintu ushoboye. Akazi nshinzwe. Akazi ushoboye, akazi ushinzwe, ukora akahe se wowe? Ukora akahe kugera ku Mana? Ariko se chérie, ndashaka kukubaza niba mbona nabashije kwinjira muri buri cyumba, nkakinjira, nkakijagajaga, nkakubita, ibintu byose, ni iki ntakoze chérie? Ariko noneho narumiwe. Uwapfuye yarihuse atakubonye fi, uwapfuye yarihuse atakubonye. Ajya he? Icyumba kihe se wowe? Icyumba cy'ibanga. Ngo icyumba cy'ibanga? Ese ubwo Ibanga nyine. Uratinyuka ukavuga? Cyakoze uwakubona yagira ngo uri umugabo, ngo narashatse. Nako harya ngo ugera mu byumba byose wowe, no kuri gate ntabwo ujya uhagera ngo ukomange. Ubu naragenze ndabona ko ahubwo se gate, ninjira kuri gate, nkinjira mu byumba byose hose nkaje. Ahubwo ikimbabaza ni uko utanyurwa n'ibyo nguha. Urareba njyewe ndanagiye. Uragiye? Ubu ndagiye. Uretse kugendera nkubwira. Urambwira utankozeho. Chérie. Nitwa Sonia. Okay Sonia, garuka mu nzu bisoje byose. Hanyuma? Ibyo ntakemuye Ehe. byose bikemure. Ehe. Hey. Nukira muri mudusu. Ariko nanjye ndibarishije, ubundi si izo gahunda zawe kubera icyo utazipanga ntafite akazi ngiyemo, ukazipanga ari uko ubona ko ngiye mu kazi? Ijoro ryose uri iki? Nako warayikora iki? Reka mubweshe, ndagukunda ni ukuri kw'Imana. Si ubona ahantu amatariki ageze? Ibyo si Ariko bijya ubu bishira. sinajya ku kazi ngusize kugira ngo ubyumve. Ni ukuri kw'Imana. Basi chérie, ngamba rimwe rya nyuma. Aka kanya mfite akazi, nanjye ndi busy. Uri busy? Ndi busy. Wambabariye. Mubabarira se, mubabarira njye se ko utambabariye? Reba, rega ukuntu cyaryamye, kikagona uziko nta n'isoni ugira? Uzi ukuntu wandaje nabi wowe? Nta n'isoni, rega ukaza unambwira, nta n'isoni. Chérie, yabaga wari uzi ukuntu nari naniwe. Ni ukuri kw'Imana nari naniwe chérie, niyo mpamvu nagonnye. Wenda ndabyemera pe, mbabarira kubera ko nagutengushye, ariko ntabwo bizongera, ni ukuri. Ngo wari unaniwe, ngo niyo mpamvu wagonnye. N'ubusanzwe n'indi minsi yose usanzwe utaha wananiwe, cyangwa uba ufite ahantu wagiye? Oya, ni ukuri, rwose ntaho, ni ukuri, chérie. Ngo nta hantu uba wagiye. Nanjye ngiye kukwigira umuti, nanjye ngiye kujya nako kankwihorera. Ubundi se ndabikubwira ngo bikumarire iki nutikosora? Ni izina ry'Imana ishobora byose pe, ndarahiye ku Imana, ni ukuri kw'Imana, ntabwo bizongera. Ntabwo bizongera, niko wari umbwira izo, ntabwo bizongera, ngenda zira. Cyareka shabi. Umva, n'ibi bituranyi nabyo biri gusakuza. Reba na bino bituranyi biri gusakuza. Reka nze mbabwire. Ni ukuri, ndagasumba uko ngeze. Ubwo se mwacecetse? Ni mwe mwakodesheje kino gipangu mwenyine? Eh? Ntabwo muri kumva ko muri gusakuriza abantu? Ngambwire umuturanyi wawe, ngamubwire se niwowe mugabo muri uru rugo? Gusa aka kagore, aka gace ko kagiye kavuye he? Ngo iki? Ngo iki? Ongera usubiremo ijambo uvuze, ongera usubiremo. Gusa wamviriye mu rugo ubona. Ndanze. Ngo iki? Umva, ninshaka mbaguteze. Kuri mwasakurije igipangu, wagira ngo ni mwebwe mwakodesheje. Ngo ndagace kuri wa muri gusakuriza abaturanyi, wagira ngo ni mwebwe mwakodesheje igipangu mwenyine. Subiza, subiza. No. Gusa wambabariye wowe, ko nzi amagambo ugira, waretse kuvuga. Nkubabara iki? Nkubabara iki? Mwebwe ko mutababariye ukuntu muri gusakuza? Mbwira, mbwira nawe, ndikubaza. Basi mbabarira. None ko ngewe twasakuzaga, hari ibintu nyine twari turi gupfa, tutari turi kumvikana. Wineza umugore rwose ukabyara we. Ibintu by'ubusa. Hey! Ariko noneho nakumirwa, ushatse kuvuga ko ibintu twe turi gupfa ari ibintu by'ubusa? Ushatse Nyine chérie, ntabwo byari iby'ubusa, namubeshyaga. Wambeshye, urabeshye, turangana. Hoya, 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 hoya. Ubwo mwari mwambeshyaga rero, mwanyifatiye rero, muri kubona ndakana kagagoryi rero. Njye mama drip, ubundi uranze ukuntu mwaba mwanyifatiye. Turakuze, twakuyoberwa n'ufite papa wawe w'umusinzi? Eh, papa wanjye, ufite papa w'umusinzi? Eh? Papa wanjye umugereranya n'umusinzi rero? Eh, papa wanjye ni Bararirwa. Ha, ni Bararirwa. Hoya, ninde uvuze se ko ari Burarirwa? Ni Bararirwa. Oya, hoya, hoya. Ni Bararirwa. Oya. Jesus is Lord. Ariko ubundi wa mwana we, urugo rwanyu ntabwo uruzi? Hariya si iwanyu? Hano urashaka iki? Urashaka iki hano? Sanga. Muramutse munatukana papa, mwasa mugiye no gutukana mama mutanamuzi. Umva mukobwa, nako ntabwo uri umukobwa da, nawe wigereranyije n'umukobwa kandi hagira iki da? Ndi umugore. Ariko umugore utabyara. Jesus is Lord. Igihe mwabereye hano ufite n'umugabo utabyara imbe na papa nyine nawe aramfite. Ariko se mwebwe mufite iki, nubwo nyine isezerano ryabaye icupa? Uvuze ko urabyara, uvuze ko urabyara. Gusa ufite Uvuze ko tutabyara twebwe. Ubwo se ufite mwana? Kandi reka mubwire, igihugu nahita nikosata, nkahita ngukubita wowe wa mukaritasi. Imbwa zikakundi. Zinjira, zinjira, zinjira ibiki? Eh, nta n'isoni. Nasakurije karitsiye. Kava ku muryango wawe, asubira njyewe Kurya. Uvanemo wereke njyewe mbikwereke. Cyangwa mwazihamagara zikakurya, cyangwa Zinjya, zinjya. Nagukubita. We, ntuzakine nanjye, uzakine n'abandi, urukundo wagaceho. Papa, ndeka wagiswa. Reka, ndeka nagwa akazi wakajya. Jya mu nzu ibyanjye ndabyicara. Ariko rubanda barabyara ko. Barabyara nyina, barabyara. Ah, mwe mwese mufite mwana da. Ko rubanda, ko rubanda. We, ntunyurire. Wakana urashaka kwigereza umugabo wanjye, yahita kwica. Ariko nyine nawe ibyazi kurwana gusa. Muvuze ngo iki? Tuvire mu buzima se. Genda, genda niganire n'umugore, n'ubundi tugiye kugendera. Gira vuba. Mbega umugore we! Sha, umugore, umva, wagorwa pe, wagorwa. Ushatse kuvuga iki? Ashatse kuvuga iki? Icyo ashatse kuvuga nyine ni uko nawe nta kintu wamariye. What? Narashatse ko Icyo ushatse kuvuga nyine ni uko nanjye ntacyo wamariye. Ibiki? Ubwo ibyo ni ibiki, chérie? Uraseka ubu se? Urabona bisekeje? Ntabwo bisekeje, ahubwo birababaje, birababaje, Mana yanjye, birababaje. Niyo mbitekereje mba numva nasa. Ibiki bisekeje? Ubwo se nawe witwa umugabo? Ibiki bibabaje? Ubwo ese ubwo mbabara umbwize ukuri, fi wavuga ko wamariye iki? Kuko se n'iki ntakumariye? Reba, wambaye neza, nta gitenge utabona, nta rukweto utabona. Mba nakujyanye muri salon de coiffure, ahubwo uraho urasamye. Nta nubwo waza ngo untekere nirire, ahubwo uraho urasamye gusa, uri uwo kuvuga, umeze nk'aka kana. Akarodaye. Wowe kugira ngo nkubyare nakubwagura. Wagira ute? Ariko se n'ubundi nanjye ndi ikigoryi. Uri cyo. Ariko n'ubundi muri sasa uri imbwa, n'ubundi wambwagura pe. Umva bwenge, utanukira umugabo ngo ni imbwa, utanukira umugabo. Areka, nta n'isoni. Wowe uratuka umuntu w'umugabo witunze, utunze n'umugore usa gutya w'icyuki. Reba ukuntu asa. What? Jesus is Lord. Hey! Gendere, mukomeze mugumane. Ubwo se wagashyizemo? Ariko arakana nibagiwe, wa mugabo we uri imbwa. What? Uwo mugore ni imbwakazi. Jesus. Agaki?